Twongeye kubaha ikaze hano kuri YouthLab nk'ibisanzwe ni video zigamije kwigisha no guhugura urubyiruko. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko watwara moto maze ubundi nawe ubyige kandi ubisobanukirwa uko watwara moto. Niyo gahunda y'uno munsi. Ngiye nitwagira ituze Evandi kumwe na mugenzi wanjye ugiye kubafasha abigisha uko ino moto itwarwa. Amazina yanjye nitwa Jean Bishimimana, nicyo nari mugiye kubafasha kwiga ibijyanye na moto. Dore ibice by'ibanze bigize moto. Urabanza ugashyiramo konaki ugakata ukora ko nafite sirimu ukora gatari ukari kwaka nafite sibirimu moto ukayicana iyo moto ikaka moto imaze kwaka ushyiramo vitesi kaka gatari gahita gazima. Iyo ushyiramo vitesi ufata ambriyaje ugashyiramo vitesi gutya ukagenda mu kuyikuramo ukongera gufata ambriyaje ukakuramo gutya. Gushyiramo ni inyuma, gukuramo ni imbere. Urekura ambriyaje ugafata ku muriro moto igahita igenda. Fata akaro gakeya uri guhaguruka moto ikagenda. Dore ubu ngubu moto iragiye ni gutya. Ishaka guhagarara ufata ambriyaje na feri ukagabanya umuriro. Ino moto iri kugenda uragenda uko ugenda igihe hidura vitesi ukagenda muri kabiri wakora moto iri gucika intege ukongera ukagura vitesi ya mbere bitewe n'uko ugenda ahantu hatambika iri gufata kabiri ugafata gatatu ugafata kane ubundi ukigendera neza wakora moto igenda ishikagurika ukongera ugapangura vitesi. Noneho iyo ushaka gukata moto ukagomba gufata vitesi ya mbere akaguruka agashyira hasi akagomba ishagaguruka feri ugakata moto gutya gake ufata ambriyaje na feri ugahindukira gutya moto ugafata feri. Iyo ushaka urahagarara cyangwa ugakata vitesi cyangwa ugahagarara wayikuyemo.